What's up, Linjivo family? Ready to level up your English? Let's get in the lesson. Mwaramutse muryango mugari wa Linjivo, muriteguye kuzamura urwego rwanyu rw'icyongereza. Reka twinjirane mu isomo. Salut la famille Linjivo. Prêt à passer votre anglais au niveau supérieur? Entrons dans le vif du sujet. Today we are talking about sports in general. Then it's the first part. We are gonna see the kinds or just the sorts of sports that we regularly do, and then it will be the first part. We are gonna see some of the phrases or just those kinds of sports that we regularly do. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe igice cya mbere kitubwira ibijyanye n'imikino. Igice cya mbere tugiye kurebera hamwe amagambo asanzwe akoresha iyo tuvuze ibintu by'imikino cyangwa n'ubuhe bwoko bw'imikino tugira, nibyo tugiye kurebera hamwe kino gice cya mbere. And donc aujourd'hui nous allons voir, c'est juste la première partie, nous allons voir les types de sports qu'on a. Je crois aussi que vous allez savoir quels sont les types de sports que nous avons. So that's what we are gonna see today. Then we have the first one, that is football or soccer. Football or soccer. Then mu cyongereza cy'abongereza dukoresha ijambo football, ariko iri jambo soccer ntabwo rimenyerewe cyane, ni ijambo rikoreshwa n'abanyamerika. Then football is British English and soccer is American English. So I suppose you just get it. And then tuvuga football no mu Gifaransa. Then next we have basketball. And then basketball ni umupira w'intoki cyangwa basketball niko tubyita no mu Gifaransa. And then next we have tennis. Iyi ni imikino mumenyereye. Tennis nayo tuyita tennis, que ça soit en français, que ça soit en kinyarwanda, on parle aussi tennis. And then we have next we are swimming ni koga bisanzwe, en français on appelle ça la natation. And then we have next that's running and jogging. So we are going to talk about this running and jogging. Running ni kwiruka bisanzwe cyangwa course à pied mu Gifaransa, kwa kundi umuntu aba ari kugenda yiruka. Hanyuma iyo tuvuga jogging ho ni kwiruka buhoro, kugenda gake, umuntu yiruka ariko atiruka cyane buhoro. So nayo tuyita jogging, no mu Gifaransa tuyita jogging. And then next we have volleyball nayo ni isanzwe ya mikino bikina bafata umupira bagatera mu gapaniye hejuru, iyo bita volleyball. En français on parle aussi volleyball. And then next we have cycling ni kugenda n'igare cyangwa kwa kundi abantu bagenda ku igare, ni gutwara igare bisanzwe, en français on appelle ça le cyclisme. And then next we have boxing ni iteramakofe mu kinyarwanda cyangwa box mu Gifaransa. And then next we have rugby mu kinyarwanda bitangwa ni rugby, no mu Gifaransa on appelle ça le rugby. And then next rugby ndumva ni wa mukino abantu biruka ufite umupira umeze nk'igi, niyo bitwa rugby, bakiruka kugira ngo batsinde. Ni imwe mu mikino isanzwe, nkuko twavuga volleyball, nkuko twavuga basketball cyangwa football. Ni sort imwe cyangwa it's just a type of sports abantu bakina nk'indi isanzwe, rugby ifite bakoresha umupira umeze nk'igi. And then the last one we have what we call athletics ni mikino ngororamubiri isanzwe cyangwa iyo twita athleticism, en français on appelle ça l'athlétisme. And then those are the 10 sentences, those are the 10 words that we use when we talk about sports. Niyo magambo 10 nabateguriye iyo tuvuga sports. Mu gice cya kabiri tuzabona andi magambo. And then let's just make this spoken practice. And then you repeat these after me. Then we have number 1, we have football, we have basketball, we have tennis, we have swimming, we have running, we have volleyball, we have cycling, boxing, rugby and athletics. So nibyo twamaze kubona uyu munsi. Donc voilà, on avait aujourd'hui vu les 10 mots, bien les 10 vocabulaires qu'on utilise quand on est en train de parler de sport. Donc voilà les 10 différents supports qu'on utilise, bien qu'on a. Donc on avait vu ça dans cette leçon d'aujourd'hui. Donc nous allons faire une autre conversation, c'est juste une conversation pratique. Nous allons voir, donc cette conversation va se faire entre les deux personnes qu'on avait appelées A et B.
Donc, nous allons voir quels sont les mots, bien, nous allons voir comment on peut pratiquer cette conversation tout en utilisant ces vocabulaires-là qu'on utilise quand on est en train de parler sur le sport. Tugiye kurebera hamwe rero kino kiganiro gikorwa n'abantu babiri A na B, twise A na B cyangwa A na B. Ikiganiro kigizwe na ya magambo twabona avuga ibya sport. Hanyuma nitumara gukora kino kiganiro nk'uko bisanzwe, ndibuze kugusaba gukora nabo ikiganiro cyawe cyangwa n'inshuti yawe, turaza kubibona muri exercise. Ushobora gukora ikiganiro kijyanye na siporo. Ndatekereza ko aya masomo ni amasomo y'ingenzi kubera ko akora ku ma situations atandukanye ushobora kwifashisha bitewe n'igihe urimo cyangwa bitewe n'aho ugiye gukoresha amagambo, akaba yagufasha kumenya gukoresha icyongereza kiri proper cyangwa icyongereza kiri convenient bitewe na circumstance urimo. So then this conversation practice, we are gonna see then A and B, what they are gonna talk about, and then it's all about sports. That's why we are gonna see now. And then A says, what is your favorite sport? Cyangwa ni uwuhe mukino ukunda cyane? And bien en français on peut dire quel est ton sport préféré? And then B answers, my favorite sport is football. Cyangwa umukino nkunda cyane ni football, ou bien mon sport préféré est le football. Then next we have, do you play basketball? Ukina umupira w'intoki, wa mupira bakoresha bagafata mu ntoki bagatera muri panier. Do you play basketball? Ukina umupira w'intoki, ou bien joues-tu au basketball, ou bien est-ce que tu joues au basketball? Then B answers, yes I do, yego ndawukina, ou bien oui bien sûr ou sûrement et tout consort. Then next we have, can you swim? Can you swim? Ushobora koga, ou bien peux-tu nager? And then B answers, yes I can, yego ndashoboye koga cyangwa yego ndabishoboye, ou bien oui je peux le faire, oui je peux nager. And then next we have, do you like running? Ukunda kwiruka cyangwa aimes-tu courir? Then B answers, yes I do, cyangwa yego ndabikunda, ou bien oui j'aime courir. And then we also have the last one is the exercise I said. Then this conversation practice, you see that we have been practicing those vocabularies, those lexemes that we use when we talk about sports. So those are very common. Ni amagambo asanzwe dusanzwe dukoresha mu buzima busanzwe iyo turi kuvuga ibintu bya siporo, n'amagambo amenyerewe, n'amagambo asanzwe ushobora kwifashisha iyo uri gukoresha icyongereza cyangwa uri kuvuga ibintu bijyanye na sport. Donc voilà les 10 vocabulaires qu'on utilise souvent quand on est en train de parler sur le sport. Donc tu peux les utiliser n'importe où selon la circonstance bien sûr. Donc c'est-à-dire que n'importe quand tu es en train d'utiliser ces mots-là en rapport avec le sport, donc tu peux bien sûr les utiliser. Donc voilà ce qu'on avait vu dans cette leçon. Then aujourd'hui nous allons voir le dernier exercice. Donc je vais vous donner cet exercice-là que vous allez faire, que vous allez pratiquer, et puis vous allez laisser ça dans les commentaires. Tugiye rero kurebera hamwe uyu mwitozo dufite. Ni umwitozo ugizwe n'ibintu bitatu cyangwa n'interuro eshatu tugiye gukora. Hanyuma nitumara kuzikora muribuze kubyandika hasi muri section ya commentaire, hanyuma ndibuze kugaruka kugira ngo nze kubafasha kubisobanura, cyangwa niba hari amagambo musanzwe muzi yandi wenda tutari twabona dushobora kuza kubona mu gice cya kabiri, nabwo naza kuza nkayabasobanurira. So then this is the last exercise. You are gonna write this. Then the first one is you write 5 sports you learned today, cyangwa kwandika ubwoko butanu bwa siporo twize uyu munsi. Donc vous allez écrire les 5 types de sports que vous avez appris aujourd'hui. Next we have, what is your favorite sport? Cyangwa niye sport ukunda cyane, ou bien quel est ton sport préféré? Then number 3 we have, ask a friend about his or her favorite sport. Kubaza inshuti yawe sport akunda cyane. Donc tu demandes à ton ami quel est le type de sport qu'il aime, bien quel est son sport préféré. Donc voilà ce que vous allez écrire dans les commentaires. Donc ça peut y arriver que vous avez d'autres sports que je n'ai pas mentionné ici. Donc tu peux les écrire dans les commentaires. Je serai là pour bien sûr vous corriger ou pour
vous donner d'autres supplémentaires, d'autres explications supplémentaires, then you're gonna write those spots in the comments, or else it may happen that you have some other spots that I didn't mention, then I will be just there to give extra information or supplementary information about them. And then for that, don't forget to like, share, comment, and subscribe.